Harya Jack, ngaho duha ukuri, harya ngo nuhe muntu wubaha cyane? Nubaha umugabo pe. Ese ubwo ko twumva ngo abagabo ni abana babi, ubwo ngubwo kigusaranye kikakwica wabigira ute? Nzi guturisha umugabo mu gihe yasaze. Jack, wikwirarira ngo wagira ute? Ibyo bintu uzabisubiramo, subiramo twumve. Igihe umugabo yasaze nzi kumuturisha. Sure? Wamuturisha aramutse asaze? Agatuza pe. Nyuma yo gutuza? Nkamushyira mu bituza bya Aburahamu. Ibituza bya Burahamu cyangwa bya Jack? Se Jack yageze muri ibyo bituza bigenda bite? Tubwire. Agatuza. Ngo akagira ate? Agatuza. Ese ubwo yamaze kumushyira muri ibyo bituza bya Burahamu, Jack ahita amererwa ate cyangwa bigenda bite? Akamera nk'akabebe. Ha, nyuma y'uko Jack anyiraririyeho, reka nibarize Kasuku. Ese Kasuku, ko Jack yararwaye mu minsi ishize ngo ibintu by'amarozi, ibyo bintu ni ukuri cyangwa yaratubeshya? Ngo ibyo ngibyo yavuga ngo by'amarozi, oya. Kasuku, nawe utangiye kubeshya ngo Jack ngo ntabwo yararwaye ibintu ngo by'amarozi. Yararwaye ibiki? Ngaho tubwira ikintu yararwaye. Jack yarirwariye imitezi. Utangiye kubeshya ngo imitezi, kandi twaramubonaga agenda. Ese ubwo imitezi byiko byari bimeze bite? Byari byifashe bite? Igisundi cyari cyarumutse. Nawe urabeshya, urabeshya. Wavugaga nawe ko ari amarozi, kuki utavuze yuko ngo ari imitezi nk'uko uri kubivuga? Ah, utangiye kubeshya. Tukajya tubura uburyo tubivugamo, noneho akagenda avuga ngo ibyo ngibyo ngo by'amarozi n'ibiki byo. Kasuku, nawe utangiye kubeshya. Ariko igisundi cyari cyaraboze, nyakubora burundu. Nakoze ibishoboka byose. Kasuku, wibeshya ngo wakoze ibishoboka byose, ngo bigende bite? Bigende bite? Bakomeze bavuge ngo ni amarozi nk'uko yabyitaga n'ibiki byose. Ubwo kugira ngo Ibintu tubigira ibanga. Kasuku, nawe utangiye kurengera. Ibyo bintu uri kuvuga hari ibihamya ufite? Ejo bundi hari ahantu yagiye ku kabari rwose baranamusohora, Jack. Ngaho tubwiza ukuri, bamusohoreye iki? Inyo zitangiye kugenda zishoka. None Kasu, izo ngizo uri kuvuga barazibonye? Babonye zingahe? Ngo hasohotsemo tubiri, akandi kamwe ngo bari bagakandagiye bakiye. None se Kasuku, ni iki kintu wanze kuvuga kuri we? Tubwiza ukuri, ni iki kintu wanze kuvuga? Ariko nanga kuvuga yuko afite ama infection vaginale. Kasuku, wibeshye. None se ni iki kintu wowe waba uzi kuri Jack? Iki kintu umuziho? Noneho afite ukuntu ahita yiriza. None Kasuku, ni ihe gahunda ufite? Ni ihe gahunda ufite nyuma yabyo? Ngombe mbahane, ngombe mbahane. Kasu, ngo iki? Ngiye kuba icyo bita ikigwamboro. Kubera iki se? Kubera? Muramenyera, muramenyera. Shaka Kasuku, wari wo gusengerwa, wari wo gusengerwa. Jack, imbabare urusengere Gasuku, imbabare urusengere Gasuku. Ndagutabaje wa Mana we, ndakwinginze wa Mana we, ndakwinginze. Kasuku agomba kubona bitari kera wa Mana we, ndakwinginze Mana, ndakwinginze. Kasuku umwigisha uriya mubiri umurye wa Mana we. Jack we, nari nizeye ko utangiye gusenga n'ubugome. Umva nk'iryo sengesho kweri ye. Oya huma, ariko none Kasuku ntacyo wamutwara. Nawe uzamenya icyakwishe, nta n'uzamenya aho waguye. Kubera iki se? Kubera? Kubera yuko uri empty. Jack, uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Uri ikigoryi. Ngaho Jack, irindi jambo rimwe mpita nkwereka. Uri shit, uri shit. Nta kindi usigaje inyuma se? Nta kindi? Uri amabyi. Ikintu nakubwira cyo, uri umwanda, bro. Ngo ndi umwanda? Ibyo bintu wabisubiramo? Uri umwanda. Ngaho basi tubwizanye ukuri, ko ndi muri Amerika, iyo ndi mu Rwanda bw'umbona ute? Iyo cyakoze ibi hano mu Rwanda umenya kubindyarya, ukampamagara utumessage twa hato na hato. Ngo message nkwandikira nkubaza iki? Ngo Jack, ngwino dukore. Ntimuzi ibiba bindi mu mutwe. Ariko mbishatse nabimenya wese kuri nk'akabati k'ikirahure. Ntimuzi n'ibyo mpanga. Wowe ninde muntu udashobora kubimenya? Weho n'ukuntu umeze nk'akabati k'ikirahure. Nimuteze no kuzabimenya, kuko Imana yonyine niyo igomba kumenya ibyo mpanga, ni nayo igomba kumenya uwo ndiwemo hano mo indani. Mwebwe abana b'abantu mukareba inyuma gusa. Ese ubwo turabimenya ngo tubimaze iki? Ubundi tubimaze iki? Kuko mumenye ikindimo mo imbere mwacyangiza. Ese ubwo icyo kintu uri kuratamo nibwo kimeze gite? Kimeze gite? Kuko ni cyiza cyane, kirashininga. Rahira wewe, ndabona nyamara birarangira ubivuze, birarangira ubivuze. Ndi umwana w'umutambyi, nakiriye Yesu Kirisito n'umwami n'umukiza. Jack wonze sha, urimo urakina, wowe urimo urakina, nturi sérieux. Kandi namwakiriye nta mikino. Ngo niba uri sérieux, bisubiremo, bisubiremo. Nakiriye Yesu Kirisito n'Umwami n'Umukiza, kandi namwakiriye nta mikino. Jack, umva nkubwize ukora, uzabaze ngewe nkurusha abafana, bro, uzabaze nkurusha abafana. Nta n'umuntu ugukunda. Ngo nta muntu nkunda? Abantu barankunda we, abantu barankunda. Kasu. Aha. Abantu barakwanga pe. Rahira. I swear to God. Ese urabizi neza? Abantu barakwanga. Ngo abantu bankunde nkawe byasaba iki? Abantu bazagukunda nuhinduka. Nimara guhinduka? Numara guhinduka. Yego, mbwira nyine, wisubiramo, mbwira. Nta n'uzamenya aho waguye. Noneho urashaka kunyica. Uzamura ikizi. Kubera yuko uri indiscipline, uri empty.